Zamuyite buraya. Mwarimu yatubwiye ngo iki cyumweru tugiye kugemana twitegura iki? Hari ibyo rero Imana yategetse Abisirayeli. Ibi ngibyo no muri Mose. Noneho niba mwabwira ngo mu minsi irindwi mujye mwitegura Pasika. Ibabwira ibyo bazakoramo. Bari kwitegura iki? Ibyo tugiye kuvuga. Aba Bayisiraheli twasomye bari mu Egiputa. Egiputa cyangwa Egipute ntabwo ari igihugu cyabo bavukiyemo. Mu Egiputa bagiyeyo kuko bari barasuhukiyeyo. Muribuka cya gihe cya Yosefu na Yakobo. Inzara yarateye. Ni mu gihugu. Aba rero bari abantu b'i Kanani bose kubera inzara yarateye iwabo basuhukiye mu Egiputa bagiye gushaka ibyo. Nicyo cyabagejejeyo. Abana b'iki gihe kiba kigana ikinyarwanda, musuhuke bana bacu, ni ukuntu umuntu amahe y'amateriza rero ateye, akazajya kwigesera ko bagifite ibiryo. Agiye gukora imirimo kugira ngo ajyeho n'ibyo byo kurya. Nabo uwagiye kuko afite amafaranga yitwa ko yibutse, ariko ntabwo ari umusuhuke. Uri kubyuka? Ubu wasanga bafite abantu b'abasuhuke, ahantu ufite n'abibutse. Musuhuke ni umuntu wagiye avuga ati inzara n'igice akibuka ajya gushaka ibyo kurya gushyira mu mbone. Abayisiraheli rero bari baragiye bagenda ari aba ari abasuhuke. Bagezeyo nta musuhuke ujya ukora mu biro. Musuhuke akora mu biro bajya guhinga imirima no kuragira inka no kwahira ubwatsi. Sibyo? Ni ibyo basuhuke bakora. Abayisiraheli bataha muri iyo mirimo barayikora, ariko bakayikora bababwira rimwe batarabaye barabwiye ko tujya. Undi we yavuga ati wavuye iwanyu utahari basha. Barabacunaguza barabacunaguza, babakoresha imirimo ishoboka n'idashoboka, imirimo y'uburetwa, imirimo y'agahato, imirimo ivunanye, imirimo iteye ishozi. Batangira kujya bataka. Batangira kujya ataka. Mana, uturi ubwoko bwawe ko dupfuye biragenda bite? Ababwenge barahageze n'abasuhuke, ariko nubwo inzara yanabayeho kugira ngo basuhuke, kugira ngo basuhuke, kugira ngo basuhuke, byaturutse kuri Aburahamu. Kuri nde? Aburahamu sekuru wawe. Byagenze gute? Cya gihe Imana yamusuraga iri kujya imuganiriza kuyimubwira nawe bizafungana. Yaje kujya gutanga igitambo ari gushimira Imana amagambo bari maze kuvugana. Aza kuguhurikira ku kirengarenga. Wigomborezwa mu gitambo. Imana irababara. Imana irababara. Imana yanga umuntu urangana ku buryo inkongoro zihashoka. Imana irabyanga. Imana irababara. Bayobozi bene Data, umuyobozi yarangana muri uyu murimo. Ingaruka zigera kuba abakirisitu. Nubwo no mu rugo zigera kuzigera kuba abayobozi bakwiye kwirinda kuranga ngo mujenjekere ibintu byose mujye mubireba mwicecekere, ibintu byose bipfe bidogere mubihuzi, mugumye munyura cyemberesi cyemberesi. Murateza abangaba akaga k'igihe kirekire n'imiryango yabo itagize ite arorere. Uza kubishaka bisome mu itangiriro ibice 15 wenda waza guhera ku murongo wa 12. Nkuko Imana yavuze ngo ku kirengarenga baramasinzira kuticura ubwo wetera n'umwijima w'icura we rindi buramufata. Uwiteka abwira Aburahamu ati menya neza yuko urubyaro rwawe ruzaba abashyitsi mu gihugu kitari icyawe. Bazakorera abami nabo bazabababaza imyaka 400. Nanjye nzaciraho iryo shyaka iteka bazakorera. Ubwa nyuma bazaribamo
bavanye mu butunzi bwinshi. Abyumvise aho byakuru kugira ngo babe basuhure yavuye muri ine Aburahamu sekuru waranga Imana iravuga iyo ukoreye Imana ikintu cyiza Imana iragambiriye reka nakubwire iyo ukoreye Imana ikintu kibi Imana iragambiriye kagira ite kakubwira iyo ukorera Imana ibintu byiza Imana iragambirira kagira ite ikanakubwira kuko imirimo myiza uyikorera iyo ukorera Imana ibintu bibi Imana iragambara n'ubundi ikakubwira ko ibyo bintu bigira ute uyikorera icyo yabwiye Abisirayeli ni iki yaravuga ati kuva sobukwe wanjye akoze ishyanga ryose uzasobuka ujye mu kindi gihugu usubukwe yewaho ariko iravuga ariko muzabakurayo hanyuma rero Imana imaze kumva gutaka kwabo igira Mose rero genda ubwire Abisirayeli igiye kubakorera Pasika genda ubabwire umuntu wese afata umwana w'intama cyangwa w'ihene utarengeje umwaka umuntu utari buwubone asangire na mugenzi we baturage asangire na mugenzi we baturage none barakorera iki gihe twese twaciye ibice by'ingirakamaro ibice by'iki yo kumenamo umuceri wasaguze no kumenamo iki makaroni no kumenamo iki gasosi kara ariko Imana yabwiye Abisirayeli babwira ngo umuntu udafite umwana w'intama wakene ntaze kubura kumugisha wowe uwiteka asangire n'uwo bagize gute ibyo bijerekani mwabizaniye ntabwo umuceri wawumena mu bijerekani wasagutse umuceri wasagutse bawuha batawufite ntabwo makaroni yasagutse bayimena mu kijerekani makaroni yasagutse bayiha abatari bafite ibiryo by'ingurube n'isondori ntabwo ari umuceri urabizi ko ibiryo by'ingurube n'isondori hari ahantu bari bajya ugasanga bari gucuruza uvuze uti ngiye kugura ibiryo by'ingurube zoro bakakubwira ngo hari umuceri bazana igifuka kirimo none mwebwe ibiryo by'abantu ibyo mwahaye ubu ibiryo by'ingurube byabaye iki umuceri hanyuma irababwira iti rero muze gufata amaraso ya ya mwana w'intama cyangwa w'ihene muze kuyashyira ku nkomanizo yarabwiye ngo yice nijoro ku nkomanizo ni nka hariya wagira izindi ati mushyireho ayo maraso mumishemo ku nkomanizo z'imiryango wicecekeye ntabwo ngiye kure kubera twa nabahaye ubuhamya igihe kinini ntabwo ngiye kure ngo mbabwire ko Imana ifite umugambi wo gukura Abisirayeli mu Egiputa yabigerageje ku neza ibwiramo Farawo akana sinabigiyemo kugeza igihe mo nagiye kavuga ati noneho reka nerekane imbaraga zanjye ko Farawo nayikomaga mu gatuza avuga ati ndi umugabo Mose yavuga ati Imana yabwira Mose kugira tubwire ko azajya ikorera abantu Mose akavuga ati ariko Imana ntabwo ishuka Yeremiya ni ko yavuze ati waramfite ndashukika Imana ibishukana Herode nako farawuzi nambaza murinde uri gushaka abantu umubwira kuri nta foto yawe ugira ndayimwereka foto y'umugabo nta adresi ugira unze kuvuga ngo wa mugabo utera ntabwo uvuka abantu nambaza ngo umuntu uri gushaka abantu uriya mwana ndamubwira ngo iki Imana ngo ubure mvuge n'umubwire mu bwiho ngo witeka mwumve ni niyo kuri abahanuzi n'abakozi b'imana ntabwo mwaragomba kugira ngo ni mwambo ngaho tekereza Farawo yaranze Imana iramunangira ishaka kwerekana imbaraga zayo hakorwa ibitangaza byinshi n'abakonikoni ba Farawo bakabikora niko bigenda mu kino gihe urabwira abantu utari ngo dutunganye ibintu dutunganye iby'ubugingo wasobanura iby'ijambo ry'Imana ukuntu nawe ugasomera iyindi muri Bibiliya imwe si ubwo bavuga iki ntimukajye mucurika Bibiliya nabo bakora Bibiliya abantu bagakora ibitangaza wa Mose na Aroni kugira ngo bereke Farawo ko ari abakozi b'Imana ko bafite imbaraga z'Imana Farawo ati utugore murakoze bakora ni kore mwe ntacyo muzi
bagakora ibirenze nka kabiri. Imana rero ivuga icyanyuma aravuga ati rero namwe ngiye kubabaza. Igitangaza cya nyuma cyakozwe, Imana yaravuze ati ngiye kwica abana n'urubyiruko mu gihugu hose. Nawe noneho Farawo uzabwira icyorezo giteye kigatera kirebera gusa, nawe uzagisobanurira abantu bawe. Ngiye kwica abana b'imfura mu Egiputa n'imfura n'uburiza bw'amatungo bose bapfire. Bwira Mose rero tugende ubwire Abayisiraheli. Turi kuganira ku uwuhe mutwe? Ibyo? Ibyo kuziririza mu gihe? Igihe cya Pasika. Bwira Mose biramubwira uti hamagara Abayisiraheli ubabwire ibintu ugiye kukubwira. Umuntu afata umwana w'intama twabivuyeho, si byo? Nimurangiza gushyira amaraso muri iki. Nanjye ndaza kohereza marayika murimbuzi nijoro. Marayika murimbuzi? Nijoro. Araza kunyura muri iki gihugu. Ahantu hose ataza gusanga amaraso ku nkomanizo y'inzu. Arubika n'imfura n'uburiza bw'itungo. Ariko mu Bisirayeli abaza kubikora nta n'umwe izagira icyaha. Aleluya. Amaraso. Arababwira ati ntihagire umuntu usohoka ijoro. Ntihagire umuntu ugira ute? Usohoka. Ubundi abantu bari gusohoka mu gakiza ka Yesu byoroshye, bakumva byoroshye. Hanze hari hanze hari iki? Hanze harategereje. Yabwiye Abisirayeli ngo ntihagire uza gusohoka, kuko umurimo uzaraza kugira ate? Araza gutanga. Ntusohoke mu gakiza. Ntusohoke. Ntaza kuba. Hanyuma Imana kugira ngo Mose tugende ibabwire. Kandi ibyo mukoze nimumara kugera mu gihugu cy'isezerano muzajye mubikora. Muraza gusoma neza kuko nateze byo kwibuka. Yababwiraga ngo muzajye mufata icyumweru, ku munsi wa mbere uzaba w'iteraniro ryera, no ku munsi wa kane ubwo ku munsi w'ibikorwa by'iteraniro ryera. Ikababwira ngo mu gihe ku cyumweru cy'iminsi irindwi muri kwizihiza iyo Pasika nimumara kugera mu gihugu cyabo. Icya mbere yababwiye bazirinde ibiziritse mbi cyane. Yarababwiye ngo icya mbere ni iki? Muzajye mukura umusemburo mu nzu zacu. Mukura iki? Muri icyo cyumba cyo kwizihiza Pasika. Muzajye mukura umusemburo mu nzu. Ntihakagire umuntu urya umutsima uri mu iki? Uyu munsi n'uburyo hirya abo bayobozi hari iyi ntambara yo kwica muri Isirayeli no muri Gaza no muri Yehova ni hariya n'ubundi muri kiriya gice ni ko bakizihiza Pasika n'ubu. Icyo cyumweru n'ubu baragifata. Ngo iyo igihe cya Pasika kigeze icyumweru cyose abacuruza abantu bafite imisemburo bacuruza mu maduka bayikuramo. Ubwo mbere yagize ite? Imana yababwiye. Baracyayizihiza nk'uko Abayisirayeli bayizihiza. Ngo muzajye mukura umusemburo mu mazu yanyu. Icya kabiri ngo mujye muterana mu iteraniro ryera. Icya gatatu yababwiye ati ibi ngibi muzajye mubyubahiriza kugeza ku buzukuru banyu. Hanyuma ngo abana banyu niba babaza impamvu mujya gukora uyu mwiteguro umeze utyo muzababwire ngo turi kugira dute? Iki uru ni urwibutso rw'ikimenyetso gikomeye Imana yadukoreye. Aleluya. Igakuramo ikadukura mu maboko ya Farawo, ikadukiza urupfu rw'ije Abayisiraheli bose nako Abanyegiputa bose mu ijoro rimwe ikica abana b'imfura n'amatungo yose. Ni ikimenyetso n'urwibutso rwo gushimira Imana ko yadutambukijeho muri iri kosa. Ubundi ni nacyo gisobanuro cya Pasika. Pasika bisobanura kuryubahwa.
n'ibyago byari bigiye kukubaho ukabona uburyo bigatangwa. Abayisiraheli rero iyo bayizihiza ubundi kuzihiza mu buvivi bwabo bwivuvira natwe turi buri munsi ngo tugomba kujya turiyizihiza twibuka Imana yadukijije uburimbuzi. Haleluya. Amen. Kwizihiza Pasika rero mu by'ukuri ni ugusebura. Bene Data bakuririmbiye korari ni ugusebura. Tugasebura kuko ari igihe twari tugeze dufite ibyago n'akaga n'amakuba ariko Imana ikabidutanga. Umusebura ukumva yinza kuvuga ngo amaraso ya Yesu afite imbaraga ndi kwiga ukuntu igijije umuyaga w'inzu ntabwo nzagikora. Ni ukubwira Imana ngo warangijije mu mubiri ndagushimira ko wandinze uburwayi. Noneho ukavuga ati ndagushimira ko ubuzima bwanjye bwahagaze, ngushimiye ko nigeze nkamba kamba ariko amaraso yawe afite imbaraga ngo butuma ngenda mpagaze. Satani yigeze kuzana kuko ntawe uri kuguhanya kuwundi. Igeza mbwira ati nsibira kuza mbona ko Imana bizangije. No gushimira Imana ni uruti ndagushimira. Haleluya. Amen. Kwari igihe nigeze ndara mu furege mu gake. Ariko musigaye nta. Ubwo niko kwizihiza Pasika. Kwibuka uruti ndagushimira kuwanguye mu migeri y'uburaya. Abantu bankubita ingumi tutavugana tutanaza. None kabavuga mu nzu yawe. Bamurimo wawe. Ni ukubwira Imana tunagushimira kuwangirira inzira yo kumanuka ngiyo fo mu bapfumira hirya umwe mwajyaga kujya kureba ibintu none tukaba tuba mu nzu yawe. Babana niba azajya abona mwakoze imyiteguro yo gukura mu musemburo, mwakoze imyiteguro yo kwiyeza ngo mujye mwiteranira Imana ibashima, mujye mubabwira ngo iki Imana yakoze mujye gituma tubikora. Haleluya. Amen. Inzima ze kugaruka nibwo nakandi ngenda ndabicaza nimugoroba tugira amasengesho nimugoroba mbere yuko tujyama turasenga n'abana tugatangana n'ubuhamya bw'iwe. Nabwo rero rero ntiyigeze n'ikibazo basha ndabatekereza burya rero kujya kwiga abana kugira ngo ntibabizi ndabatekereza none shaho Imana yaradutabara inzu yatwariye igisubizo izajya arambwira ati heee ati papa ati nigeze mbona igitabo hano ati mbona kiriho amafoto y'inzu ibishushanyije kuri bashushanyi bagiye guteza ati nkajya nibaza n'ibishushanyo by'iki bikanyobera ati nasoma ati nkabona n'inzu bameze ko bazayigurisha ariko kavuga ngo tujya papa se bazayigurisha iziki ariko bari barabibonye. Ntugarandi rero ni Imana yayiduhaye niyo turwanye kandi narabuze amafaranga twari twanakodesha ngo twibuke Imana iradutabara abashaka. Umwe muri bo ahita apfukama ati ndagushimiye wa Mana wagoretse iya papa, ndagushimiye ko wagoretse iya papa, avuga isengesho nanjye mbibirira binongera abahomboka biraza. Mose yarababwiye ngo abana nibajya mubona muri gukubana mwiteguro, abana bakabona mukubana mwiyeze bakababaza ngo ibi burimo ni ibiki, mujye mubwira ngo ni urwibutso rw'Uwiteka yadukijije ibyaha byari bitwoye. Mureke urubyiruko rupfa nimube bazima mu kirere muvuge imirimo y'Imana. Abana bo mu rugo iwanyu nibabona muri kwitoza muvuga uti Imana ibahe umugisha bene Data, Imana ibahe umugisha ukwiyeza. Nibabona muri kuvuga ibi ko atari ko mwagijije umwe ko mwikojeje isoni kuko Imana yatugiriye neza uzi ko twari kugwa ku cyaha tukanapfiramo ariko waduhaye umwanya wo kukihana. Haleluya. Ati mujye muri bo. Hanyuma basomye mu Rwanda ku rwa mbere rw'Abakorinto ibice bitanu murongo wa karindwi ngo ni uko twiyezeho umusemburo uba ari wo kamere ya kera uko Pasika uko Kristo wari Pasika wacu atanzwe. Haleluya.
wa musemburo uracyaza isezerano rishya niko Pawulo yabwiye ngo kugira ngo twizihize Pasika neza ngo tujye tubanza twizeho iki umusemburo abwira Abakorinto iri jambo Abakorinto bari bafite ikibazo kinini cyane nabo bari mu myiteguro ya Pasika nk'uko muri kwitegura baririmbyi bafite indirimbo bashobora no kurepeta ntibatwereke kugira ngo bazadutungure kuri Pasika bafite umwiteguro bakuze bafite imyambaro hari abashyiramo akarasisi hari abashyiramo iki ku buryo ibintu bari gitangaza ubu abantu hano twese umuntu wese ashishikajwe no kuvuga akamba azambara kuri Pasika kagasohokana abana barakuze basabye ababyeyi abagore n'abagabo sinakubwira ngomba kubona kenshi kwitegura Pasika narasize amarangi ndabibuzi ubu hari ibindi biri gutekereza ngo zashyiraho ku wa gatandatu nijoro iyo ni imyiteguro yanjye ariko Pawulo yandikira Abakorinto arababwira ngo nubwo twiyezeho umusemburo wa wari wo kabiri Abakorinto nabo iyo myiteguro bari barimo ariko icyababaje Pawulo ngo ni uko mu iteraniro ryabo ry'Abakorinto muze gusoma hari ubusambanyi bukabije ubusambanyi bugize gute bukabije ngo ariko bakabyina ngo bari kwitegura iki ngo bari kwitegura Pasika ngo ndetse ngo ku buryo ubwo busambanyi ngo bwari bugeze ku rwego ngo hari n'umuhungu umusomyi wasambanyije nyina nubwo bakavuga ngo muri kwirata ntimufite ikimwanya ntimufite isoni muri kwitaraza ngo mujye kwitegura Pasika nimubanze mugezeho umusemburo ngo ari wo burikanya ngo ni ukumara ukuri nabiturimbiye ni gute navuga ko muri kwitegura Pasika kandi mufite abantu bataratunganye tutabaririmbyi bavuga ko bari kwitegura Pasika kandi mufite umusemburo w'uburyo butandukanye buri muri korari ni gute abayobozi bavuga ko bari gushaka gutegura Pasika kandi hari umusemburo ni gute abakristo bavuga ko bari gushaka gutegura Pasika kandi mufite umusemburo wa kera witwa kamere ijambo ry'Imana rikavuga riti dore imirimo ya kamere iragaragara sinjyayo namumenye irondoye iyo ni ijambo rishaje murizi se ngo dore imirimo ya kamere iragaragara ngo ni iyihe ngo bagarati ngo ni ubusinzi ubusambanyi gukora ibiteye isoni igomanwa kuroga kwangana ishyari umujinya intonganya n'amahane uyu ni imirimo y'iki niba rero muri kwitegura Pasika ndanashoje niba muri kwitegura Pasika mubaze imyenda kuwo ku cyumweru muzaserebure mutarake imbere y'Imana muzane ibitenge bishyashya muzane amakote mashyashya muzane abaturi imbere y'Imana muririmbe indirimbo nshyashya ariko mudafite iki umusemburo wa kera abafarizayi muve mu bintu by'idini iyo ni imihango ikorwa n'abanyedini bagakora ibintu bifatika gusa by'imitako by'amaridara ariko bigakora ku mitima yabo abafarisayo bano kwa soni ngo n'abakuru b'itorero ngo mu minsi mikuru bagiye kwizihiza Pasika ya Mose bari kwitegura imyiteguro ya Pasika ngo bagiye bakora inama ku mugabo witwa Kayafa wari umutambyi wari iki iyo nama ngo yari igamije kwica Yesu kandi ngo n'abaki n'abatambyi bagiye kwizihiza Pasika y'iki iyo witeguye ariko ngo icyo minsi yo kwizihiza Pasika Yesu niwe yavuze ngo hasigaye iminsi ibiri ngo Pasika niko yababwiye muri icyo gihe bari bari kwitegura kwizihiza Pasika ngo baravuze ngo oya ngo tube turetse ngo iminsi mikuru irangire ngo kutangira ngo bidatere kwitugarara muri ngo muri rubanda abo ni abatambyi abo ni ab'imbere mu idini bari gutegura umugambi wo kwica Yesu ariko bari no gutegura iki
yose pasika pasika ufite umugambi wo kwica pasika ufite umugambi wo kwiyahura pasika ufite umugambi wo kwangiza mugenzi wawe pasika utarakemura ibyo urubanza ufite pasika ukigomanwa pasika ukibona itungo ry'umuturanyi wawe pasika uherutse kuba umupfumu ubanze mwiyeze ko uwo muse seko ya kera kuko imana yavuze muri isirayeli abwira ngo umunsi wa mbere muzabanze mumanure bisembure kuri bisembure muri ntange mu rugo ibintu bisembure ubundi cyumweru mugitekuremo wa munsi wa pasika w'iteka ese muri yifuza kuzagira pasika nziza mukuri muse mwiyeze itunganye imbere y'imana Bari ngira ngo sebese wogejwe na Yesu. Mbese watunganijwe n'amaraso. Mbese aho yakuhagije amaraso. Hari umuntu wumva atyo yatunganye imbere y'Imana ari umusemburo nk'uko Imana yamubwiye akumva yamutunganye kugira ngo akumve. Avuga ati umusemburo ndawumanuye n'igicumweru mukuyeho ndifuza pasika wahaguruke imbere y'Imana mu rusengero